Mwereke ko mfite n'imbaraga sha. Mumunyize. Banza nkwereke. Mumunyize, mumunyize. Nkwereke. Mumunyize. Ka vuna muheto. Hereza telefone yanjye. Mwanyishije, mwanyishije. Mfite amafaranga wamuhaye kugura indi. Hereza telefone yanjye. Ese phone Hereza. ufone niyi? Fone Tablet yanjye. najyane niba ari Ubundi banze mbigurishe wowe 200. Ufite tablet. Yaba afite tablet akaba afite Tablet yanjye. Mpereza nayo ndayijyana. Oya, phone atavuga ngo ni njye uyiguhaye. Ndashaka tablet yanjye. Dore ibyo Me ubundi se nta kintu ndi bugusigire n'iyi myenda bambwiye ko mwayiguze ejo bundi, urukumva? None mwayiguze iki? Muri abaki? Muri abaki? Iyo Muri tablet. abaki? Banze gukandagire n'ibifuri banze bisohoke. Akoma musukuri. Nese man. Banze mwamunyije. Byeri yanyweye urajya uzimukuremo. Ibi ni ibibyeri ngo ni amafaranga ngo baguze amata. Ubundi wowe ubona izi man. Kumbe namuguse ngira ngo Man, Shihorere. Ureka uzemureka. Ndahamagara na leta. Ntuzasuzugura umugabo bingana. Ndahamagara na leta. Ntuzasuzugura umugabo bingana. Ntabwo bibaho. Ase man. Ndagukubita kandi nawe. Kurusha imbaraga. Ndagukubita. Kurusha imbaraga. Ako nakakubahe ngo nawe utangire umusuzi. Mani mpereza amafaranga yanjye mani. Nyine haguruka. Njye nta mikino ngira. Aravana nuko ubuyobozi buje. Ahubwo wowe ubusanzwe unywa n'ibitabi. Ibyo gusa mufashe ari kwirukanka. Oya, ngiye nari ngiye kubizana, urumva nari ngiye kubizana. Ngiye Tanga iby'abandi nyine. Ngiye kubimuzanira. Tanga iby'abandi. Tanga iby'abandi. Muri kunywa ariko se uko muri kunywa. Erega wahuye na benshi. Oya, ngiye kubimuzanira ngamba barira, ngiye kubizana. Corora imisega. Ngiye kubizana, mumperekeze, ngiye kubizana. Nta soni. Na Iyi ni na tablet bavuga. si iyi si Iyi ni ifu. rwose niwo ngiye. Ariko urwaye no mu mutwe. Niyo ngiyo mbonye. Hajya bajya bavuga ngo 100. Iyi ni Wowe iyo ubu ngiyo. byakurenze 100 Iyi ibisazi ngiyi. byawe. Ariko se wajyanye iyi ko ariyo Tana ba mwana man. Undi wajyanye iyo ko ariyo mbonye. Iyi niyo tablet nasize. Iyi niyo ngiyo. Nimba watinyegereza nyamara urayijyana. Ntabwo, dore ni iyi yasize. Ntabwo kandi nkubeshye. Yemwe wa tablet yanjye ni cya gifone Oya, kinini. ni aka ngaka, ni aka k'amafuti. Ahubwo batanze tablet yanjye bagura mwiyi. Oya. Tunongeye kubaha ikaze bakunze ba Kigali tufite ni Svenene nk'ibisanzwe, ni gahunda n'undi twiyemeje kujya dutembera mu makaritsiye agiye atandukanye. Uyu munsi rero nagarutse ahari umwize kubona mu nkuru yatambutse ubushize aho yandaya cyangwa se wa mukobwa abenshi mumaze kumumenyera yitwa Shiba. Nayo nari musanze ahantu muri salo arwana n'abagabo babiri bapfa yuko ngo bamuraranye ariko ntibamwishyure. Iyo nkuru ndatekereza mwarayibonye. Uyu munsi rero nagarutseyo n'ubundi wa mugabo yamamagaye ambwira ko uwo witwa Shiba n'ubundi yahagarutse ngo ari guteza akaduruvayi aho ngaho mu rugo, ngo arashaka ngo bamwishyure ngo ibiki n'ibiki, ariko ngo sinzi ibintu byinshi yagiye abinsobanura ariko nkumva simbyumva neza. Ndavuga nereka amagere ndebe ese bimeze gute, ese bari gupfa iki, ese nanone bongeye barararana. Ibyo byose ni ibibazo nanjye nakomeje kwibaza ku giti cyanjye, niyo mpamvu ngomba kuhagera kugira ngo tube twabikurikirana ibintu byose namwe mube mwibona. Ni Souvenir, ni kameramani wanjye tugendana umunsi ku munsi witwa Valence, nawe mumaze kumumenyera cyane. Mwibutsa ko mpamagara kuri nomero iri kuri screen iherwa na 85, ubundi tukaganira nimba ari ahantu numa ukahanuma, nimba ari abantu mwabuze mushaka ko mbasurira nyine nkaba nagerayo nkareba ubuzima barimo, byose nzabikora ku bwanyu. Mujye muri comment mumbwire umuntu mwumva mushaka ko nzatungura mwabereka ukuntu mu rugo iwe aba ameze. Reka magere cyangwa reka manze muhamagare ngeze hafi hanze y'igipangu cyangwa hanze y'ahandi n'ubundi akorera mbe nabasha kumenya nimba koko agihari, ubundi magere mbikurikirane menye uko ibintu bimeze nimba bagihari. Yes, hello. Hello. Ya brother, imeze ite? Ni sawa sawa, ni kwakundi nyine ni ndabona ari hatari. Aracyahari se? Aracyahari ahubwo mwari nutahagera urasanga rwose ntanamurangije. Nese muri gupfa iki none? Ubushira ubwo maheruka mwe muri gupfa amafaranga, uyu munsi nawe muri gupfa iki? None se kubizi ko namwishyuye akagenda akaba yongeye yagarutse, urumva? Akaba yaje kundesha umutwe bimeze bite ubundi, kandi uzi ko byarangiye. Kandi ndamukubita amana ahubwo nutabanguka. Nguze umukize rwose umva urasanga ari intere. Ese uyu munsi mwongeye murararana cyangwa yagarutse we bisanzwe? Yagarutse kunyishyuza ibyo atazi, ubizi ko ibintu byose nabimuhaye ngana mwishyura akagenda. Agarutse gukora iki? Reka magere wenda muransobanura mwese muri kumwe mbe nasobanukirwa nari bitiraza kugenda tugana kandi muraza kugenda mubimbwira fresh. Ya maze kumenya ko bakiri kumwe, urumva bari no gutongana murabyumisha kuri telefone. Reka magere rero tubikurikirane ubundi tumenye buri kimwe cyose. Ndasuhuza we Roxana uherereye, nkumve ko musuje cyane kandi nizera ko ukomeje komera neza. Na Blaise inshuti yanjye magara nawe ndagusuje cyane, Boaz ndagusuje cyane, Mubaraka ndagusuje cyane, ndetse n'undi wari wese w'inshuti yanjye aho uri hose wumve ko ndi kumwe nawe. Reka tubagere yambwiye ko nyura ku kirango gatoya k'ubururu ubundi ninjire buri kimwe cyose we mwagikurikirana. Ni Kigali 250, ni Souvenir, ni cameraman wanjye. Valence. Cameraman twinjire ntimunsi nta mikino nubundi ndi kwita mbabona mise mbabona hano hafi mwese mbona ndaza kugenda mbikurikirana menye se bari gupfa iki ese nanone nkuko nabyibazaga bararanye hari byinshi bari kuduhisha reka tuhagere tubirebe narababwiye ngo buri nkuru yose bagomba kuyitangira nkamenya uko irangiye muri iyo bwabaga nkamenya ngo ese biriya bintu birangiye gute bigenze gute reka tubane rero muze gusoza iyi inkuru mumenye munasobanukirwe abasa tablet yanjye mutabona mwaranzengurukije za kareyoka na za kiriwa nzenze na za ndomboro ya soro mugira ngo birarangiye ndashaka tablet yanjye reka nkubwize ukuri Iyi nzobe rero. genda bitambike Aya ni amafaranga uri gukina nayo reka noza kwita umugore man noza kwita kuki anesha umutwe Azagufunga. kuki anesha umutwe none se muri gupfa iki ubundi muri gupfa iki urabona uyu mukobwa sibyo ni wa wundi uherutse ariko iyo nari nsanzwe muzi njye nakeye naramuye kandi mutamumenye urabona ibyo twari twasezeranyije byose narabimuhaye sibyo aragenda mu mahoro aza kumbwira ngo natwaye taburete yiwe tablet imwe wavugaga se telefone yanjye ya tablet yandi y'igitabo ibingana nka mashine nese cyagiye ugenda wasanze nayiha ntayo basize mu gikapu bari bambwiye ngo bayisizemo ntayo basizemo ahubwo izi ngabo nimba ari ingabo nimba ari impungu maze kubona kuki utahise ugaruka ako kanya njye nagira ngo uranasobanukirwe kuki utahise ugaruka ako kanya ukaba waciyemo ino minsi none ndabafatishije muramururije bivuze ngo mwese mukiri nirasaro mwahise muyifunga oya umva nkubwire uyu mukobwa akiva mwaramagiwe imiti yarakoze shaha yaragiye urumva niba yaragiye kubonana n'abandi bagabo sibyo niba yaragiye kubonana n'abandi bagabo aratubaza iki none se yagiye ibintu byose atabisatse nanjye nicyo kibazo nari ndi kwibaza ukuntu wakuzaniye bag ukuntu we muri kunyirukana buriya muntera na stress ya 2 miliyoni zanjye ntari mbonye urumva nari kubona umwanya wo kujya gusakasaka ko mwambwiye ko mwabishyizemo se wowe ugeze mu rugo mwese bahise mwese mugenda ako kanya akiva hano mwese mugenda twahise tugenda dukomeza akazi kacu kumba yagarutse akababo arabeshya nyamara urabeshya reka ntago mbeshya sha mwege muri ibirara mwege muri ibirara iyo mutangiye gucyambere mbekera fone batamene n'ikimenyimenyi amarembo twaciyemo bwa mbere mwarayafunze urukumva nta muntu ukihanyura rero mwe muzi yuko rero imiryango yose ntayibonye ubu noneho ninjiye neza mu by'ukuri araje usanga saro yacikinze ndashaka yarabeshye ndahabonye mbona arakingwa ko ntabwo nzi niba ari gukoreramo cyangwa niba atari wo nimba mwarazanyemo abandi mubimbwire mwari mwaragiye mwe muzi ko nababura yewe nabashaka amanywa nijoro munyibye ujye umenya ko ndi umugabo ujye umenya ko n'iki gihugu kitajya gishyigikira abajura we urukumva ntabwo turi abajura muri bo none tablet yanjye iri yarabisatse byose agenda bitwaye tuzifatisha amaselfie kubera ifotora neza nka kamera mwayishimye turi muri za karayoke za ndomboro ya salona na keyi na Nairobi ntiwayahawe amafaranga niwayabonye amafaranga none amafaranga ni tablet yanjye ibindi byose telefone niwazi iriya tablet yanjye irimo amadokima urukumva iriya tablet humura ntabwo nshaka kubiba ntabwo ndi umujura humura ntabwo nuko mbona muri kuntamika imyenda nimba ariyo mwategeyemo iriya tablet yanjye irimo dokima zanjye urukumva irimo indangamanota zanjye nahereye mu wa mbere kugeza ubu urukumva harimo ibintu byinshi byose n'impinja zanjye urukumva ndashaka tablet yanjye none abantu nkamwe kubizi ko munywera ahantu henshi waba uri mu kabari sinagukiye saa 8 z'ijoro kuva iki gihe kuva cyagiye tubonana kugeza izi saha nta wundi mugabo murabonana urirwa mu tubari niba warahanyuze bakayitwara birabazwa uyu nguyu birabazwa uyu nawe n'abagabo benshi nahura nabo nabo wari uri mu rugo namwe arega mwaramfatiranyije kuri ziriya Jameson na Hennessy mwavanze nkatura amangate kasuragura nk'ipusi nta soni n'umuntu wakureba batisha uno mukobwa naze kuneza ntacyo mpfa nawe dukunda no guhura kenshi abantu bamaze no kukumenyera ndumva atari n'ubwa mbere bakubonye hano kuri Kigali 250 umuntu akikubona akabona bino bintu bikureba batisha uno mukobwa umva ni shita kubera ko ari amafaranga narasohoye arega iyo nza kumenya ko ameze gutya yari yambaye yikwije baba bijijishije bene bano bakobwa babaho ugasanga muriye mu kabari ugasanga barasa neza ati mbega abana bakuramo mwabyuka bityo ugasanga nta menyo afite icyo cyagutaka hano hose yaragize reba hano hose yarashishuwe wenda mboneraho ngira n'ikibazo mwibariza nk'umuntu twari turi kumwe cya gihe cyangwa twabonanye cya gihe ni iki cyagutunga ububyutse ubwo cyagiye murarana ni iki cyagutunguye ububyutse ikintu cyantunguye kuri we mbyutse. Narabyutse mbona yambaye akantu kagufiya nk'aka ngaka. Nkibona bino bintu nahise toka satani. Ibi bintu nahise nikanga. Niyo mbanza no kumuha amafaranga ye. Nahise nikanga. Ibi bintu nta mukobwa w'umurokore. Ahubwo birakurya. Nta mukobwa w'umurokore. Birakurya. Wa mugani wa Niko. Aba ni abakura nyuma we. Abandi babita abakura mbere ariko aba ni abakura nyuma. Nahise nikanze numva ngize n'ubwoba. Aba ni abakura nyuma. Ndebye ku isura mbona ibintu yisize ntabwo najyaga nkunda. Urabona jewe nabyirukiye mu itorero risenga, ntabwo nabonaga abantu umuntu usenga asagurira, umuntu usenga agurinda. Ariko telefone yawe reka nkubwire, none se reka nkubaze kandi uyu nguyu ni shitani ubushenge yaneye ubwoba, naramubonye ngira ubwoba. Ubushenge naramubonye ubwoba byataye. Urakinira ku nzabe yanjye. Urabona uyu ngore ushaka kumumenyera akajya gusora. Kubona umukobwa mwiza nkanjye reba. Nta bwiza. Umukecuru ahubwo mbona umukecuru. Ntabwo nta nubwo utete. Turakomeye reba. Ese tugarutse ku kitumye nye ku gitumye mbasanga ha iyo telefone muvuga ko kutatubeshya wahuye nayo. Ntayo yigeze asiga. Utuntu twose twe yaratujyanye. Nta kintu na kimwe yigeze asiga. Amakuru bamaye rero urukumva. Jewe rero ntago ngiye manaje no kujya mpanganye namwe. Icamene nuko bamaye amakuru yuko urukumva mumaze imisi mushopinga amapantaro yose amanitse hano. Twebwe turabakire. Twebwe turabakire. Reba ibintu byose byanditse hano. Iyi myenda yose ni yacu none urashaka kuyiba, nawe urashaka kuyiba nyamara mu munkizi uyu nguyu ugiye nzongera kwitambika ubushe naritambitse nambaye n'ubusi byambaye wa mwarabibonye. Muri abajura uje kutwiba, muri abajura uje kutwiba. Aranakomesha aranakomeye. Wazi ko wamangara ukubonye, ariko witonde musirikare mu mutwe we. Ndi umuntu w'umugabo. Na reba ibintu byose biri hano. Reba. We mfite n'imbaraga sha. Mumunyize. Kereza telefone yanjye. Mwanyishije. Telefone yanjye. Phone najyane niba ari tubundi baje mbigurisha wo 200. Afite tablet akaba afite tablet yanjye. Mereza nayo ndayijyana. Telefone atavuga ngo ninjye uyiguhaye. Ndashaka tablet yanjye. Nta kintu ndi bugusigire n'iyi myenda bambwiye ko mwayiguze ejo bundi urukumva. None mwayiguze iki? Muri abaki? Muri abaki? Muri abaki? Banze gukandagire n'ibisubi banze bisohoke. Banze ntamunyigeri yanyweye urajya uzimukuremo. Ibi ni ibibyeri ngo namafaranga ngo umubaza. Undi wowe ubona izi kumbe namuguze ngira ngo Cihorere. Ndahamagara na leta. Ndahamagara na leta. Uzasuzugura umugabo bingana. Ntabwo bibaho. Ndagukubita kandi nawe. Ndagukubita. Kurusha imbaraga. Ako nakakubahe ngo nawe utangire umusuzi. Mani mpereza amafaranga yanjye mani. Nyine haguruka. Ye ntabikino ngira. Aravana ruko ubuyobozi buje. Ahubwo wowe ubusanzwe unywa nambara ndazifite. Cyase umukobwa kuramika ndazifite. None se ko byose bijyanye. Nyine umukobwa akuramika hasi bingana gutya. Ndazifite rwose ndazifite. Twebwe dufite n'imbaraga ziriye ko. Wa mukobwa ni shitani. Abantu babarwana muri banimo nabakize. Niko ukiza abantu, umuntu ukiza abantu ariko abantu bakarwana ureba. Abantu barwana ureba none abakize. Indaya nimba murambitse hasi ureba. Murafiki. Telefone yanjye ntasore. Ugenda. Okay ntacyo. Haguruka wenda kubera ko nkunda abagabo. Ko nkunda abagabo. Iyo phone ntayo natwaye kuko ntayo yasize. Nawe nta kintu ba reba imyenda yose mfite hano. Imyenda se barimo ni ya. Bano bantu baheregere barwana ko ngiye mageze nsanga bafatanye baherekare pe baherekare. Nose nimba koko wabikurikiranye mu mishe bari gupfa. Sinzi ikintu bari gupfa nanjye ntabwo nabikurikiranye neza. Uno mukobwa we wari umuzi? Ni ubwa mbere mubonye. Ubwa mbere mubonye. Ngo ni shitani arankwe. Yewe meze nka marayika yakumanukiye waraze wangirika mu mutwe kuko reba hano. Ni shitani reba. Ibyo rero nibyo uri buzira bigatuma mpageza fone yanjye. Kuko uri gukina n'amafaranga yanjye ukundeba ngewe guca. Cyangwa wamukumbesha uragira ngo mwongere mu gihe. Nta mafaranga uhereye ku musatsi ukajya. Arashaka mwongere mu gihe. Kirazira. Ntabwo wakongera. Ibi ntari kunkorera ankubitiye hano mu bantu. Ankubitiye hano mu bantu. Nimusubiza mu nzu. Bibaye byiza batubikire bimbwa murongo. Kabwa turi abagabo reba. Reba. Ubugabo bwawe ni imyenda. Ubugabo bwawe ni imyenda. Ipantaro iguza angahe? Ubugabo bwawe ni imyenda. Rega amafaranga, ibintu byose ni amafaranga. Mukabigura nyuma yuko mbura tablet yawe. Ibi byose ni amafaranga. Arega ntabwo niwe ndi bubisige. Icya mbere narabijyanye, icya mbere cyo maze bikubwire neza, urukumva? Buriya buntu bwanyu natwaye bwo muri salo nta n'amafaranga 100,000 burahenda. Narabukuyemo amafaranga 17,000. Imashini byose yaratwaye, ibitambaro aratwara. Nabukuyemo amafaranga 17,000, urukumva? Rero 17 rero mu buntu bwanyu natwaye ntabwo buhurira na tablet yanjye. Naguze amafaranga 1,500,000, urukumva? Tablet rero reka nkubwire. Icya mbere cyo n'ubundi n'abandi bago batanye kuguhamagara. Ira ntago wayitunga. Urukumva? Ntago bikureba. Uri kunyera. Ira tablet ntago wayitunga. Urukumva? Icyo nkora nuko ndi bwifashishe n'ubuyobozi bukayikurura hiri hose. Ese nifatwa nibasanga se mwe mwahuriye mu Buraya abayobozi ko nabo bagowe ibyo bazabijyamo. Batabijyamo. None se leta yishinjikiriza abajura. Ese ba yabatumye ngo mujye muri ubwo busambanyi bwa. None se ubwo busambanyi namwe mujye mubaruhura. Bazabagira ibibazo byacu birerwamo. Bakora imihanda baduha ibidutunga n'iki bongereho ngo nama telefone yanyu. None se mu gihe ngiye naba narenganye ngewe nkabura phone yanjye. Ubwo buyobozi burawe nta byabo watwaye. Na ibyabo natwaye miliyoni zanjye bazimaye. Cyangwa natwaye birahura. Akantu ka miliyoni ngewe ntago njya nkemera. Ngewe kugira ngo tablet yanjye nyibure buriya buntu bwabo natwaye nabugarura. Ariko nkabona tablet yanjye. Urukumva neza. Tablet wumva kuyemera. Ayigarure. Abugarure phone genda ubugarure naze twumvikane agenda phone yurayi twumvikane phone ye urayifi yatongera kunkubita rwose nagenda genda utugarurire ibyacu phone yurayifi ndayimuha genda uzibize ese ko wahakanye ko nagenda bizana ko wavuze ko natwe yaratwibye ko mvuze leta nyine urahabye yaratwibye nawe mumenye ugira gutyo we tinya abagore weya ntago ntinya abagore genda umusore ntago ntinya abagore bacu nabari umuntu bacu urukumva barahari batajya bakunda karengane urukumva kuki wari wanze kubyemera se je ntago ntinya abagore cyangwa ubukumbuye gutyo ubukumbuye nakugezayo ngewe nakugezayo yemezanye n'abayobozi benshi ndebe we urukumva ngende umwana kwa komanda ngewe impamvu nkubise nuko maze iminsi ndwaye niyo mpamvu nkubise umunsi izaba ntakirwaye narorohewe uzambona genda uzanire ibyanjye nguhe ibyawe birangire. Ese ko mbana umubiri wanjye ku neza. Se ibyabo watwaye uracyabifite. Nari binge ndabigarura. Ariko ba mifone yanjye. Use unkubise ari uko nta mbaraga ngira. Si ukubera kunsiga. Ntago nkubabariye se kuko mbakunda. Nuko bakunyijije. Ariko nanjye nagufashije kugwagurutsa kuko nanjye nkunda abagabo. Urukumva? Ntago rero nanjye nari nkwanze ariko nawe ujye umereza ibyanjye nanjye nkuko mnaguhereza ibyanjye neza. Gajye bizane birangire twumvikane birangire. Kare hose se wari uri mu biki? Nge ntago ubusanzwe utuye. Kujya kuba mu Kiyovu cyangwa mu Kiyovu. Ngiye mbara mu Kiyovu barabizi. Arabeshya aba hano hose tumubona yirirwa azerera gutya. Arabeshya. Hano hose agera. Ari mu maferuje neza hano. Arabeshya. Kuri Rura. Do aba hano ari n'igihe mperutse kumusanga hano muri ruhurura hano hepfo ahantu bagangika hepfo. Ariko n'abagabo. Arabeshya. Ubwo tuvuga ko ucitse bigeze. Bari kundya kimbere se cyangwa kamwe kenyuma. Ntabwo mbizi ariko nabasanze mugangitse hariya hepfo ukase hari kwa kabanda hepfo. Umva rero nkubwize ukuri. Inzobe zisari benshi wasanga ari undi wabonye wasanga yakuyobeyeho. Wayobye. Cyokoze ikintu nshimira abahanzi barabivuga message bayanayobye. Ni wowe. Ntabwo uba wayobye wowe. None se Shiba biragenda gute? Urajya kuzana ibintu byabo baguhibye. Ese uko yameye ko tablet yanjye hari? Kandi icyo washakaga. Ni ikintu nashakaga. Ni ibintu nabirikodinze abantu barabyumvise. Namuha. Irahari. Irahari harahantu ibitse. Nagenda azane ibyanjye yatwaye ibikoresho bya saro ni nagizanye. Akora none wabubaha ukabona kubona ibyabo. Oya babanze bame tablet yanjye uko niyo yazanye. Ibyacu wajyanye. Urabifite. Wari wabanje no kungora ubwira ngo nayari. Nazana ibyacu yajyanye natwe tubimuhe. Banza kuko tablet yanjye. Zana ibyacu wajyanye. Usubwo nyigutumye wayizana. Niko. Ese ubwo uramuhibye cyangwa? Ngenda muhibye nawe ampa ibyacu yatwaye. Nagenda bizana. Reka njye kubizana. Reka njye kubizana. None se ubwo se urashaka kuncika? Urashaka kuncika? Ngiye kuzana. Urashaka kuncika? Urareba ukuntu kugenda usunika ariko. Ako ugiye mu nzu kusohoka ukajya hanze. Urukundo ukuntu kugenda usunika. Mu nzu ukasohoka ukajya hanze. Ngiye kuyizana. None se hano ngiye kuyizanamo hano. Hano mu imiryango myinshi aba bahungu bameze nk'abafite ubuvumo. Dore umuryango wa mbere ari ku irembo. Dore n'uwundi wa kabiri. Kugira ngo mbabone naciye kuri uriya wa gatatu. Inanzu ya. Arirutse. Bakunze Kigali tufite ndakoza mbikurikirane paka ndamenya buri kimwe nimba nsohokera nkahora nabo hano ngana uko ndari mu cyumba. Yaracitse mubwire ntukinishe. Oya nari ngiye kuyizana mu. Mufashe yiruka ku muhanda ntukinishe. Ntabwo afashe ntabwo nari ndi. Nababwiye ngo iyi nzu yabo. Nawe nanjye kugutekereza. Ngiye kuyizana, ngiye kuyimuzanira rwose. Yigira ikibazo ngiye kuyimuzanira. Ahubwo butumiza kwacu wajyanye uze duhite nyiguha birangiye. Utangiye kundakaza. Oya ntabwo nongera. Utangiye kukurakaza. Utangiye kundakaza. Umunyize mwana atambuka. Umunyize ntiyongere kunkuba. Niko utangiye kumurakaza. Ubundi igihugu kidakubita imbwa nk'izi cyaremesega. Wamunyijije. Tambuka mu mwana n'umushyire. Ndaguhata inkoni. Ko agiye kuzana inkoni se mumunyize. Kandi nemeye agiye kuyiza. Iki nicyo bise ikinyafu. Kanze gutanga ibyo. Ntabwo ari ibyo gusa mufashe ari kwirukanka. Oya ngiye nari ngiye kubizana. Urumva nari ngiye kubizana. Ngiye kubizana iby'abandi nyine. Ngiye kubimuzanira. Tanga iby'abandi. Tanga iby'abandi. Muri kumwe. Ariko se uko muri kumwe. Reka wahuye na bica kumwe. Oya ngiye kubimuzanira. Ngamba bari ngiye kubizana. Chorora imisega. Ngiye kubizana. Mumerekeze ngiye kubizana. Mu cyumba ntabwo nkudondoza muri ubu bwonko. Biri mu nzu. Wowe abantu babarwana bareba. Naba abaturanyi bimeze intambara zabo niko zihora. Ubwo meruka inaha wari uhari ngo bamuraranye banze kumwisha. Intambara tuhora dukiza buri munsi turaturambiye. Umva ngo uyu no mugabo sasanzwe atana n'izindi ndaya cyangwa n'uyu nguyu wenda mubonanye. Oya uyu mugabo niko ahora, uyu mugore niko ahora, bose ni kimwe. Uno mugabo ariko turi kumukeka ko yaba niba yaba atwara ibintu by'abandi. Nibyo birashoboka njya mbona baje kumureba abantu benshi yibye. Ujye ubibona. Urumva n'abaturanyi bawe bambwiye ko ari ukuntu bagukeka. Ntabwo ngo uri ingegera cyangwa se uri rumwe muri babandi batwara ibintu by'abandi. Imana ntabwo ndi ingegera. Bite? Ntabwo kuvugisha. Bite? Meze fresh nari. Umunyamakuru nkora Kigali 250. No mugabo abantu bari bakuvuga ngo ari ibintu ajya yibakazana mu rugo ndetse ajya acurana n'indaya. Ibyo bintu nibyo? Uyu nguyu turamuzi muri quartier ararenze. Uzuyu. Ariba n'indaya nako kandi. Ibintu by'indaya noneho byo. Nibyiwe. None se ko abantu bose bari kuvuga kuri indaya? Uyu mugabo. Ntabwo duturanye se mu rugo ntabwo ubibona ko twegeranye ndi kubibona mwebwe mubamo hano twe twiberamo hano bakaba mwaho ariko ibi nakora aranansakuriza buri nese nimba urara usakuriza abaturanyi wazanye reka mba naziguze nese urazigura ikibazo urazigura ukanaziba icyo kibazo kuziba ntabwo ziba ahubwo mba naziguze ariko none se mbarata yatubwiye ko afite umugore uwo mugore we ageze hano nubwo batabana byo ajya agera hano rimwe yarahageze ariko yaramwishe. Ewe we nawe gira amahane yaraje arabasangana ariko intambara yahabaye ntagahoma muno naka kagabo noneho ubugome gasigaranye. Ewe we bikabi cyane. Bakunze ba Kigali tufite rero nakuza nkurikirana iby'iyi nkuru ndashaka kumenya wowe nagushaka gutanga iby'abandi aranyemereye ko agiye kuyizana nsize ibyanjye reka ngo tablet ni phone bihuriye nsize ibyanjye ngiye kuyizana ese ayirukanse kagusiga wamukura usigaranye phone ya 20 ntabwo nirukanga reka ngiye kuyizana reka ngiye kuyizana zanira telefone yanjye vuba vuba ndashaka kugenda ariko rwose ndetse natayizana nkagenda ancitse bwa mbere ntabwo bwa kabiri yakongera kuncika. None wasohotse uko arara munyara amarembo abiri wamyasohotse amarembo abiri njye suzi nazanye nabande babonye naje ngenyine ariko we wagenda wenyine wowe muri aba bahungu bameze nk'ibyihebe uzanye nabande azanye nabo tubana baramuncungira ariko ugwaye no mu mutwe hajya bajya bavuga ngo ngo ijana aho ubu byakurenze ijana ibisazi byawe ariko se wajyanye iyo ko ari yo wajyanye iyo ko ari yo mbonye iyi niyo tablet nasize iyi niyo ngiyo nimba watinyegereza nyamara urayijyana dore niyi yasize yemwe wa tablet yanjye ni cya gifone kinini we nakagaka nakakamafuti ahubwo batanze tablet yanjye bagura mwiye we nakagaka muhereze akira nimba ari wabasigiye najyane ni iyi iyi yitwa Keza Jihad na tablet irahura iyi ni tablet Keza na Airtel cyangwa iPhone we irahenze niyo wasize se tuvugishije ukuri wa mugabo nge ndi kubona ufite n'amanyanga menshi oya niyo yasize ni ukuri ufite amanyanga ahubwo dore telefone wibye cyangwa wasigaranye uyu mugore ni iyi ngiyi yo nabemere ko ari phone ye nasigara si iyo ngiyi yose nzanye ahubwo cyatanze tablet yanjye kino kigabo kirangiye murumuna wawe ari hehe no murumuna wanjye ari hariya mu kazi hariya. Ari mu kazi, ari gukorera abakiriya. Cyangwa nawe wishyuye. Oya, reka nze njye kumubaza, ndaje. Reka njye nimuzanga ndazibikira, muzime nzibikira. Niriya yasize, ariko niriya yasize. Niyi yasize. Reba ko ndi umugore ngewe nanakugeza. Niwagire kunkubita. Kimwitwaza icyo kintu. Kuri tablet yanjye. Kandi ubuyobozi burabira. Niyo bavuga ngo umugabo ahora ari umugabo, urukumva? Ntago rero ngende umugore wo kurengana ngo nibwe telefone yanjye wakinye n'umubiri wanjye. Dore niyi yasize rwose, niyi ngiyi yasize mu gihe. None se njye mfite ikibazo ndashaka kumenya. Nyuma yuko ubonye ko usigaranye telefone y'abandi, wakoze iki kugira ngo umusubize? Jewe ikintu nakoze, kuko uyu nguyu urabona ntagira aho abarizwa. Ahubwo nakomeje ndaranganya amaso kugira ngo ndebe ko mubona, nuko sanzwe mubona atembera gutya sinamubona, kugira ngo musubize ibyiwe. Aka kanya nibwo ajanika. Kutashatse abayobozi ngo banshake. Kandi nawe urabona igihe amaze, dore icyumweru kirinze kirangiye nibwo agarutse. Ko turi abaturage tuyoboga, kutashatse abayobozi bacu. Abayobozi sinari kurega. Bamenyeshe ko umushyitsi yasize ikintu. Oya, jya kandi narakibitse nyiti nyishubije. Ni iki wasize, ni iyi yasize. Akubaye mu mutwe. Tablet yari ifite agaciro kangana. Umenye ko indera huzuye. Oya ni ariko ni tablet yawe. Yaguze miliyoni 1.5 Dubai. Urwaye dore ni iyi yasize. Dubai wagiye. Mwabantu mwe mutubwire namwe mujye muri comment mumbwire. Uyu mukobwa uko mwamubonye, murana ari umuntu uhahira Dubai. Nta nubwo aba kuri kaburimbo. Nzafata umwanya muri comment nzisome. Umuntu atahano mu muhanda w'ibitaka kuri kaburimbo. Nawe uri kumusesereza. Dubai yagiyeyo hehe? Aya mu muhanda nanone urarengereye. Kandi naramusanze ku kiraro hara hepfo. Ndege wagenda upaparaza. Gende. Nibi bitaba byarahazi nuza. Yajyangura igiceri. We izi ni byeri. Yewe no mugabo yansekeje. Ujya ukina komedi. Izi ni byeri. Ujya ukina komedi. Ngenda gerageza izi ni byeri. Ko mbona ibintu uri kuzikora wajya ni komedi. None iyi myenda ajya kuyikura he? Ubushize warambwiye ngo kari akantu ngo bumva ari sawa ko kurongora indayi. Na n'ubu se uracyakomeje umushinga. Nzazirongora paka. Paka. Umugore wawe se, umugore wawe mubanye mute muri ino minsi? Baravuga ngo indyo itera bwaki. Umugore wawe mubanye gute muri ino minsi? Mubanye neza. Yizabona ibintu wakoze. Oya ngenda jijisha. Yamugezeho. Oya ntabwo arabimwereka. Kuri uriya muturanyi yambwiye ko yigize kuza hano mu gaserera we mwapfaga. We yaje ashaka verisoma. Urumva agasaro nkoreramo kabara ko mu rugo nyine urabona abaza gufata udufaranga two guhahira urugo. Yaraje asanga naduhaye uyu. Ubwo urumva twari gukiranuka gute?